Mefibosheti. Kirere yarashyaga, yari ari aho ngaho atazi ibyabaye. Yali ali awo nga tamanyi ekiriwo. Yari aho yiyicariye atazi amakuru ari kuvugirwa ibwami. Nga tamanyi amawulire gali. Kandi nawe ni gusenga. Kati naawe bwotyo. Usenga utazi amakuru ari kuvugirwa mu bwami bw'Imana. Osaba nga otamanyi amawulire gali kwogererwa. Niyo mpamvu uyu munsi Imana yakuzaniye umuhanuzi. Olaba Katonda yakuleetedde. Kuko amakuru ari mu bwami bw'Imana. Amawulire gali mu bwakabaka bwa Mukama. Hari ijambo rikomeye cyane. Waliwo ekigambo ky'amaanyi Nuko nnyo. Imana ishaka guhindura ubuzima bwawe. Katonda ayagala kukyusa obulamu. Kandi binyuze mu mugambi wayo. Era nga biyise mu pulani ya Nta Katonda. handi rero umugambi wayo uri. Tewali mu pulani ya Katonda weeri. Aha mu nzu yawe. Wano mu nyumba ya Mukama wokka. Aha. Wano. Aha. Wano. Haleluya. Hallelujah. Ndashima Imana ko mufashwa n'abasirimu. Nebaza Mukama kubanga muli mu kuyambirwa ng'abasirimu abanakibuga. Abantu bafite za masters. Ekiganda eyo tuyigiriza abantu balina masters. Ariko ikikubwira ko abyumva. Diguli ekikulaga nti abiwulira. Abagira ati. Abali booti. Waba umubwiye ngo hereza Imana icyubahiro. N'omugamba muwe Katonda ekitiibwa. Agira ati. Nakola booti. Nawe muragira gutya nk'abagezeyo. Namwe mukola booti ng'abatuuka. Noneho niyo gitangaza ikintu kintangaje ni muri aka Kati karere. Ekinneewuunyisa saawa zino. Nagiye kureba. Nalabye. Nsanga nka 1%. Nalabye 1%. Twaba turokoyemo nk'abantu nk'abangahe bafite imodoka. Ah. Ni nka babiri, batatu. Mulimu ng'abantu nga babiri balina Ku emotoka. ijana. Ku 100. Nawe ugereranya iyo mibare. Omu, babiri. Noneho ndongera ndagereranya. Kati nange nendowooza. Nsanga ku bantu baba bafite cash zibemerera kuzamura umutwe gutya. Kati nendaba abantu balina cash. Nabo sente ezibakkiriza kukola. Nabo ntibaturengereza nka babiri. Tebasobola kusuka ku babiri. Noneho rero reba umurokore. Ntunulira omulokole. Waje gusenga Imana. Eyazza okusaba. Adafite bizinesi y'imodoka hanze. Nga talina bizinesi Adafite y'emotoka. bizinesi y'amafaranga Nga hanze. talina bizinesi ya Yagera mu nzu y'Imana akabyumva nk'umukino. N'atuuka mu nyumba ya Mukama n'akola ng'omugagga. Ibyo bintu uri kwemerera ngo ukabihondesha umutwe. Ebyo ebintu byokiriza n'obikuba mutwe. Nugera hanze birawusekura. Bw'otuuka ebibala bijja bikuba omutwe. Uratahira mu mibare irenga uburyo wayikirizaga hano. Kubanga abantu babeera ne plan. Abanyamwuka rero si uko duteye. Ab'omwoyo si bwoti bwe tuli. Kuko narababwiye ndi i Kigali ntabwo se mwebwe. Ab'e Kigali yabagamba nti Murangize naye za kaminuza zanyu. nga mumaliza yunivasiti zammwe. Mukaba muri aha ngaha mu nzu y'Imana. Nga muli mu nyumba ya Mukama. Murumva nta kintu mwabuze. Muna temulina kye mubula. Bajya kumbwira barambwira ati byinshi twabuze. Ne bagamba bingi bye twabula. Kuko Imana yari imaze kumbwira ngo aba bantu bose nubwo bazunguza umutwe banga kumpereza Mukama icyubahiro. yali aŋŋamba ne bagamba nti bano bantu bonna yadde banyeenya omutwe ne bagamba Imana irambwira ngo bararwaye. Katonda n'aŋŋamba nti balwadde. Hagurutsamo abagabo Imana yari inyeretse bafite amafaranga. N'asitulamu abasajja Mukama yamulaze nga balina ssente. Ndababwira nti nimumbwire ibiryo muganga yabakuye. Muŋŋambe emmere abasawo gye baabagaana okulya. Ndababwira ati ntitwemerewe kurya inyama, ntitwemerewe kurya. Tetukkirizibwa kulya nnyama, tetukkiriza kulya bulungi balya bijanjalo. Ndababwira nti rero ubwo ntabwo mukize nimba ibyo mutemerewe. N'abagamba temuli bakagga kubanga emmere ennungi temugirya. Muzayamaze iki? Kati ezo ssente mujja zigasa. Mwahereje Imana icyubahiro ikabahereza kurya no kubyo mwakoze. Muweereze Katonda ekitiibwa aweeyo kulya emmere yonna. Barangije baratekereza. Ne balowooza. Ndababwira ati manza ari byo koko. Ne bagamba kituufu. Nababwira ngo none duhereze Imana icyubahiro. Kati bwe mbagamba muwe Katonda ekitiibwa. Bakagira gutya. Ne bakola bati. Uzi ikintu bisobanuye? Omanyi we kitegeeza? Kandi namwe nabonye mutugira utwo tuntu. Era namwe mbibalabako. Twebwe tuba duhurira munsi y'umwuka. Ffe tusinkanira munsi y'omwoyo. Biravuze ngo sindenga. N'agamba nze siyita wano. Aha ngaha niho nemeye. Wano we nakkiriza. Wakageze hejuru ugahereza Imana icyubahiro. Yambuse waggulu oweereze Katonda ekitiibwa. Sindenga aha we. Sigenda kuyita awo. Aho udashaka kurenga. Lwaki awo olemeddewo Wagize otayagala ko kuyita Imana wano? ukayihereza icyubahiro. Yambuse omukono gwo waggulu oweereze Katonda ekitiibwa. Kibashije kubigutishije ayo maboko. Kubanga Katonda akuwadde emikono Nibura ukareba ko washyikira n'umugisha wawe. Wakira okwate n'omukisa gwo. Kuko iyo duhereza Imana yacu icyubahiro. Ng'abatuwa Katonda waffe Iyo twumva ijambo ry'Imana neza. Bwe tuwulira ekigambo kya Mukama bulungi. Mu mwuka baturwanya kutwegerayo. Hari imbaraga ihita ituvaho. Waliwo amaanyi ga Tugahita twakira ijambo ry'ubutsinzi. Netwaniriza ekigambo ky'obuwanguzi. Ugomba ku mbaraga zawe Imana yaguhaye. Azamura amaboko yawe. Netiwaka yose y'imigisha yawe. Netiwaka yo eza y'emikisa gyo. Iri aha ngaha. Netiwaka yo eri wano. Iri aha. Eri wano. Kuko nta handi uzayikura. Tewali endala genda kujja. Umuntu aragenda akagura netiwaka hanze. Omuntu agenda n'ayigula netiwaka Ariko we. ziriya zijya zishira. Ezo ziggwawo. Ariko netiwaka. y'Imana. Naye network Iyo yamu twaje gushinga iva aha hantu, abatwaza teka amavibi network igomba kumanuka neza. Network no kujja muri Ndagira ngo nkubwire ngo ni uko ukomeza kuzamura Imana yawe icyubahiro, Njagala kugamba togenda kuba hari imbaraga zigenda ziguhunga. Waliwo amaanyi gakudukako. Ndagira ngo nkubwire iri jambo Njagala ryumve. kugamba ekigambo kino Iyo kiwuli. Mose yazamuraga amaboko, Moses bwe yayambusanga emikono, habagaho gutsinda ku bwoko bwa Israheli. Abaisiraeli bali bawangula Iyo olutalo. yayamanuraga rero, Singa naga baratsindwaga. Bali bawanguddwa ne Ntukagere babakuba. mu nzu y'Imana ngo ubure guhereza Imana icyubahiro. Bw'otuuka.